Yesu ashimwe, mwaramutse buri wese n'ahaherereye. Zinduka dusenge, fungura umunwa usenge, ramburira Imana amaboko. Urakeye, uri muzima, ni ubuntu, shima Imana. Reka turirimbire Imana muri iyi ndirimbo ya 70 mu gakiza, igitero cya 4 gusa na refre yacyo. Turakoresha indirimbo ya 70 mu gakiza, igitero cya 4 na refre yacyo. Imana ishimwe, karibu turirimbe. Imana irakurinda iminsi yose muzirucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda, Imana irakurinda iminsi yose muzirucamo, iraguhaza amahoro. Imana iraturinda, Imana iraturinda. Shalom. Iki gitondo ni ngo Imana irakurinda, Imana iraturinda, Imana iraturindira ibyacu n'abacu. Ni umugisha ukomeye. Bonjour y'uyu munsi ni ngo Imana iraturinda. Yesu ahabwe icyubahiro, niwe tubikesha, watugaruye mu rugo kwa data. Turabimushimira, turashimira umwuka wera ubana natwe, ubwo burinzi kugira ngo tubugereho, ubwo burinzi kugira ngo tububone. Umwuka wera bigiramo uruhare rukomeye. Haleluya, haleluya, umwami ahimbazwe. Reka dusome Zaburi 138 umurongo wa 2, naho tugiye guhagarara tugasenga. Zaburi 138 umurongo wa 2 haravuga ngo, ndasenga nerekeye urusengero rwawe rwera, nshimira izina ryawe, imbabazi zawe n'umurava wawe, kuko washyirishije hejuru ijambo ryawe kurisohoza, ngo rirute ibyo izina ryawe ryose ryatwiringije. Amena. Ndasenga nerekeye urusengero rwawe rwera. Twebwe ntago Imana ikiba ahantu tuvuge ngo iri muri rwa rusengero Salomo yubatse ngo twerekeze amaboko ngo Yerusalemu. Hoya, Imana iri kumwe natwe biciye muri Yesu Kristo. Imana iri kumwe natwe ko twakeze nk'umwami n'umukiza. Imana iri kumwe natwe, Imana iri mu ruhande rwawe. Tutaranamenya Yesu yari kumwe natwe, iturindiriye ko twemera Yesu, ko twakira Yesu. Imana rero iri kumwe natwe, ibera hose cyarimwe. Ntago ari Imana iba mu mazu, oya, ahubwo ni twebwe rusengero. Niyo mpamvu tuvuga ngo Imana iri kumwe natwe. Umwuka wera atura muri twe, umwuka wera uva ku Mana. Haleluya. Rero iki gitondo
umutima wacu utuze, umutima wawe utuze, hanyuma ushima Imana ngo nshimira izina ryawe, imbabazi zawe n'umurava. Turashimira izina ry'Imana, turashimira imbabazi z'Imana, turashimira umurava wawe, kandi twongere dushime ko ngo kuko washyirishije hejuru ijambo ryawe kurisohoza. Ni Imana isohoza amasezerano. Turashimira Imana isohoza amasezerano, ntiyatubeshye. Iyo turebye muri iyi GPS y'urugendo, Bibiliya njye nyita GPS y'urugendo, uko ituyoboye amasezerano arimo amenshi agenda asohora kuri twe, amenshi agenda ahura n'ubuzima bwacu, amenshi agenda ari ku buzima bwacu. Imana iyashyiraho, Imana iyasohoza, ni imibereho. Haleluya. Icyo Imana yavuze mu ijambo ryayo ntigihinduka, ahubwo igenda igishyira ku buzima bwacu, igikora ku buzima bwacu, icyomatanisha n'ubuzima bwacu. Umwami ashimwe. Reka dusenge. Ndagushimiye papa, twebwe ntabwo twerekeje ku rusengero, ahubwo imitima yacu iturije imbere yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Twebwe ntabwo amaso yacu ari gutekereza ngo uri mu mazu, ngo uri hehe, ahubwo uri muri twe, duturije muri wowe. Ibyiringiro byacu tubishyize muri wowe, kwizera kwacu iki gitondo tugushyize muri wowe. Turagushimira izina ryawe, waduhaye izina rya Yesu, izina ry'ububasha, izina rikomeye. Izina tuvuga abadayimoni bagahunga, izina turyamyemo tukabyuka amahoro, izina dusengeyemo, izina twambaye, izina ridupfutse, izina ridutwikiriye, izina riduhaye ikimenyetso. Haleluya. Aba Yesu, aba Kristo, abamenye Yesu, turabishimira. Ni muri iryo zina twabiherewe. Shimwa Mwami. Turagushimira kubw'imbabazi zawe z'igisagirane. Imbabazi zawe ziri kumfasha, imbabazi zawe ziri kunezeza, imbabazi zawe ndi kuzumva. Haleluya. Iki gitondo Mwami ushime kuko uri Imana y'imbabazi, uri Imana itubabarira, uri Imana nziza itaduta, ahubwo idukuruza imbabazi zawe, udukuruza imbabazi zawe, udukuruza ubwo bugwaneza biciye mu mbabazi watugiriye Mwami. Shimwa. Turagushimira kubw'umurava wawe Mana, umurava wawe. Iyo utawukoresha tuba twaramwaye, iyo utawukoresha haburaga gato ngo dusebe, iyo utawukoresha ariko washyizemo umurava wawe biremera, wasizemo umurava wawe birashoboka, wasizemo umurava wawe birakunda, wasizemo umurava wawe tuba amahoro, wasizemo umurava wawe urabacanganya, ucanganya Satani n'abadayimoni, bazi ko aho twari gupfira ariho turi bupfire, ariko useruka uzindutse, ushyiramo umurava tubaho, ushyiramo umurava wawe iminsi yacu yo kuba iriyongera, ushyiramo umurava wawe uritambika, ushyiramo umurava wawe turakira tuba amahoro. Shimwa Mwami ko umurava wagiye uwukoresha ukadutabara, umurava wagiye uwukoresha ukaturengera, umurava wagiye uwukoresha abantu bakaberwa ukuntu dutabaye, abantu bakaberwa ukuntu bigenze. Haleluya. Isi ikayoberwa uko ubikoze, kubera ko iyo uhagurukiye mu murava ibintu birihuta muri speed yawe, kandi uri Imana nta kiguhagarika. Nawe wakubaza ngo urakora iki? Turagushimiye Mana, turaguhimbaje Mana. Iki gitondo uganze, iki gitondo ushyirwe hejuru. Turagushimiye ko washoje amasezerano. Iki gitondo twuzuye no gushima kuri Imana isohoza amasezerano. Ni byinshi wavuganye natwe urabisohoza, ni byinshi watubwire mu ijambo ryawe urabikora, ni byinshi ntitwabibara Mwami, ariko kugeza uyu munsi turabihamya, turahagarara ku maguru yacu twagushima, tuvuga ngo Mana shima kuko uri Imana itabeshye. Shima kuko ntawakwiringiye ngo umubeshye, ntawakwiringiye ngo umubwire maze ngo oya, uri Imana wagiye ubisohoza, n'uyu munsi uri gusohoza, no muri aya mezi uri gusohoreza abera, urimo uragirira abera neza, urimo urasohoza amasezerano. Haleluya. Turagushima Mana, weke iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Haleluya. Ugumye uvuga ku buzima bwacu, ugumye ushyiremo umurava uyu munsi, imbabazi zawe zitwombeho, izina ryawe rishyirwe hejuru ku buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu mikorere yacu, mu mivugire yacu, mu izina rya Yesu.
turavuze ngo izina ryawe niryubahwe uyu munsi, aho turi buce hose, aho turi bujye hose, mu byo turi bukore byose, izina ryawe rimenyekane, izina rya Yesu rishyirwe hejuru, izina rya Yesu, izina rya Yesu ry'ububasha n'ubushobozi ryamamare hafi na kure. Imbabazi zawe ziganze zifatane n'umunsi wacu, zikorane n'umunsi wacu duhaye, mu izina rya Yesu turazakiriye mu buzima bwacu, ku mazina yacu, mu mibiri yacu, mu mibereho yacu, mu byacu n'abacu, mu buzima ahantu hose tuminjagiyemo imbabazi zawe mwami. Shimwa kandi mwami, muri izo mbabazi ubangukanemo n'umurava uyu munsi, umurava wawe udukize, umurava wawe uturengere, umurava wawe udukorere ibyari byarigize kagarara, bihure n'umurava wawe birangire, bya bindi byari byarishyize bavuga ngo tunanirwa, oya ntibikunda ko tunanirwa, ahubwo umurava wawe ugiye kuhadukura, umurava wawe ugiye kutwihutisha uyu munsi, umurava wawe ukoze ibikomeye, umurava wawe udukuye aho twadindiriye, umurava wawe uradukomeje, umurava wawe wo ugendanye natwe uyu munsi mwami. Turagushima, dusize hejuru icyubahiro cyawe, warakoze gusohoza amasezerano mana, n'uyu munsi urasohoza amasezerano, usohoza amasezerano abo wavuganye nabo, bya bindi barindiriye abantu, bya bindi bategereje, ba bandi wavuganye nabo mu nzozi, ibyo wavuganye nabo mu mayerekwa, ibyo wavuganye nabo mu ijambo ryawe, uko wagiye uvugana nabo mwami, ubisohoresha umwete wawe mana, umwete wawe mana, umwete wawe ubikoreho mwami, umurava wawe ubyihutishe, ubibagezeho kuko uri Imana, kuko tukwiringiye kuri Imana isohoza amasezerano, kandi turabagabo bo kubihamya. Turagushimiye Yesu, turipfutse mu maraso ya Yesu, izina rya Yesu turaryitwikirije, izina rya Yesu turihagazemo uyu munsi, izina rya Yesu turikoreyemo, icyubahiro n'ikuzo rishyirwe hejuru none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora subscribe na share. Umunsi mwiza.